Hallelujah. Eh nkuko rero mubibona muri urugendo ntago byari bitugoroheye ariko hari umuntu waturwaniye intambara bari abantu babiri barwana Mutsunga na mama genda vuga ngo mami narosungira kutwite aransubiza ngo daddy humura imana yacira cyakora kandi yagiriye neza abandi twe ntabwo yatuvumye mwababyeyi mwe nimuzamura impundu byari ibintu bigoye cyane byari ibintu bigoye ariko twarasenze umwana kubonetse twarasenze uyu muryango wa Noheli wari umazemo imyaka 13 harimo numazemo imyaka 27 na 23 19 17 bamaze iyo myaka mu ishuri kandi uko mubizi iyo baze ishuri imyaka rimara ntago ingana uko nguko ariko babwire ko na Sara yabyaye Zaburi nshya Nayoti we Korari Nayoti tuihai kaze Korari Nayoti tuihai kaze Korari Nayoti tuihai kaze Nuko berimana mashi tujana n'uyu muziki Thank you.
Tujye kumuririmbira twese.
twatangiye joyeux anniversaire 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 happy birthday to you happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Kamahirwa Happy birthday to you Kamahirwa Happy birthday to you Sawa Kamahirwa Happy birthday to you Dukomere imana mashi ya muduhaye Haleluya Akagukira kuri uyu munsi mashi Turagukunda cyane Imana igumugisha Twikirize haleluya Uyu munsi w'amashimwe twikirize haleluya tugiye kwakira hirwa tugiye kwakira hirwa abacuranzi twakomeje kuri iyo ritme you are welcome hirwa mu muryango ariko umuryango utaragenda wahirwa haleluya amen haleluya amen haleluya amen ndagira ngo ba grand frère na ba sister bahirwa bigire hino rwose bamwakire mu muryango kuko bari babyiteguye mukaka gufate muterure hino Nagukunda ndimwe wacu twari tumaze igihe kirekire dutegereje kinini cyane handi umuntu ageraho akiheba kumva nyine bitagishobotse ariko hamwe no gusenga imana yadukore ibikomeye kandi turishimye sinzi byasabye kirekire cyane kugira ngo umuntu agaragaze ibyishimo amufitiye ariko tubicishije mu buryo bufatika twamuteguriye impano abavandimwe be ntago duhari twese ariko ababashije kuboneka sinzi niba bose ndi bunabasha nabavuga ariko byamara umwanya reka bazane impano bamuteguriye
navuga ko uyu ubwo amubereye uyu ni se wabo amubereye se wabo uyu nawe ari impano yamuteguriye ako semana twaje turi kumwe n'umubyeyi wacu sinzi papa wacu nawe twamuhije ijambo akagira icyo atubwira muri aka kanya murakoze Alleluia Alleluia Amen Alleluia Amen Izina ry'Uwiteka nirihabwe icyubahiro Amen buriya njyewe ndagerageza gukoresha amagambo nagiye nsoma muri Bibiliya nari mfite wenda nk'amasomo abiri ndi buvuga ariko kubera indirimbo nasanze ahangaha ivuga ngo waratwimanye byatumye nibuka isomo umunyeza w'uwe yavuze Dawidi ngira ngo ni Zaburi ya 37:5-8 yaravuze ngo nari umukiranutsi nari umusore none ndashaje ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe cyangwa urubyaro rwo rusabiriza ibyo kurya irindi somo nari mfite ni iriboneka muri Yeremiya 33:3 ahavuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye biruje utagira ute utamenya bigaragara ko uyu muryango ufitegereje igihe kirekire twese turi kumwe twibazaga byinshi tugatekereza byinshi ubwo hari n'abavuze byinshi kuko mu bantu ntibibura ariko Uwiteka yesheje icyubahiro mu gihe gikwiriye niyo mpamvu muri aka kanya tugaragiye umwana wacu tunejejwe nuko turi kumwe nawe tumurebesha amaso ku maso n'abaturiye nubwo ataratakenge ariko ibisigaye n'Imana nabyo izabikora irindi somo nabwira nk'uyu muryango kuko bigaragara ko bafashe igihe kirekire basenga basaba Imana hari somo riboneka mu Tesalonike ba mbere igice cya 5 ntekereza niba atari mu 13 haravuga ngo oya Abatesalonike 5:13 ntimukazimye umwuka w'Imana ndasaba ko aba bantu ibyo bakoze byose byari byose bishingikiriza amashengesho y'Uwiteka ntimukazimye umwuka w'Imana ahubwo mugerageze byose mugundira ibyiza urumva uyu muryango nicyo musabira nkanjye nk'umubyenda bakuriye ndababyaye mugerageze byose ntimukazimye umwuka w'Imana mugerageze byose ariko none ukeretse kuri icyo mugundira ibyiza kuko Bibiliya hari kivuga mu gutegeka iravuga ngo numara kurya ugahaga ibyo ufite kabigwiriye uzirinde umutima wawe kwishyura hejuru ngo wibwire ko hari ibyavuye mu bushobozi bwawe oya n'Uwiteka Uwiteka ni wakoze ibi byose kandi nanone ntekereza ko umunyezi Zaburi yavuze muri Zaburi 127:3 abana n'umugisha uturuka ku Uwiteka imbuto zinda nizo ngororo aritanga nta muntu n'umwe wigeze aho umuryango urubyaro Uwiteka ni wabikoze izina rye nirihabwa icyubahiro nicyo navugaga rero nishimiye umuryango ko uyu mwana bagomba kumurera mu maboko y'Imana bike bafite byinshi bafite ariko bakamutoza kubana n'Imana oye mwanditsi ntekereza ko ari mu nzandiko za Yohana yaravuze ngo twakuvaho tukajya ko ari ufite amagambo y'ubugingo ndumva nasoreza aho ngaho cyo mbifuriza no kuba mu biganza by'Uwiteka izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndagira ngo papa hirwa yigire hino muri uru rugendo yambereye intwari ntago yigeza ntetereza. Rero nakamubwiye byinshi kuri uyu mukuru uyu munsi ari ku mwanya ni mutoya. Namuteguriye impano rero kuri uyu munsi uyifite nayimpereze. Iyi mpano twayihaye amashyi ariko ko ntacyo bitwaye rwose. Kari umunsi w'ibyishimo.
iyo foto rwose bigende neza. Hallelujah. Byaciyemo? Byatunga. Hallelujah. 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 Nkuko rero mubibona muri urugendo ntago byari bitugoroheye, ariko hari umuntu waturwaniye intambara. Bari abantu babiri barwana, hari Satani tugabaho ibitero, hari n'Imana irimo kuturwanirira. Imana ishimwe. Kuri uyu munsi rero tuje kubwira Imana yacu yatuneshereje yuko insinzi ari iyayo. Umuntu ufite igikombe cy'Imana ayizane, nk'umushumba uhagarariye itorero ahaguruka cyakiye. Mana, iki gikombe ukirebe, insinzi ni iyawe. Ni wowe warwanyira urugamba urangije urarunesha. Imana ishimwe. Papeli na mameria bigire hino nk'ababyeyi bacu nabo batubaye hafi muri uru rugendo bashyikiriza impano twabageneye. Papeli na mameria niba bari hafi. Sawa famiye ya Yemena Regine nabo bigire hino, na famiye ya Samweli na Oliva wo muri Nayoti bigire hino. Abo ni abantu bategereje hirwa kugera saa 7:15 z'ijoro. Ntago nakirengagiza rero imbeho yabishe, nibigire hino nabo mbashyikiriza impano. Barimo kuza Mama Titi cyangwa Mukamisha Ivone nawe yigire hafi. Afite Titi afite amezi abiri. Yego murebe
umwe n'umusoshye rero ntago yigeze agira umwana namushimiye n'ukuri mama titi uri intwari tumubyeyi mwiza ibegereze titi nahirwa murebe itandukaniro rihari ni murebe titi nahirwa itandukaniro rihari Thank you.
ndagira ngo umushumba aze amfashe ampere urumuri aba babyeyi Mani ishimwe haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro haracyari ibyiringiro Espena dufashe atuzanira ikindi kibiriti Espena abe hafi atuzanira ikindi kibiriti haracyari ibyiringiro Imana iracyarema Imana ishimwe mbifurije urumuri mbifurije urumuri mu buzima bwanyu bwa buri munsi mbifurije urumuri mu buzima bwanyu bwa buri munsi urufunguzo rufungura ibyanyu urufunguzo rufungura ibyanyu Imana ishimwe hari Imana igikingura hari Imana igikingura Iyi gihe kigeze irakingura mbifurije gukingurirwa nkuko nakinguriwe Haleluya Haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Oh Haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe iracyarema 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 Imana ishimwe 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 Numva nezerewe ku bwanyu numva nezerewe ku bwanyu Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Yesu nashimwe uyu munsi twari tuwutegereje aba bantu uko mubabona bakenye gutya turi abantu biganye na akiri mediatrice na Noeli uyu munsi ni papa Ardo na mama Ardo mama Hirwa papa Hirwa hashimwe Imana ikinyuranya amazina ikita abantu amazina meza Imana ishimwe cyane twagendanye urugendo rukomeye ibi bintu turabyumva cyane kuruta undi muntu wese uri aha ngaha mutwihangane tuvuga gutyo
nuko tuzi ubunyerere amakorosi ari araha hantu abagabo bacu niba bari hano harabaje baze twegerane twifuje gutanga impano aba bantu twabanye neza arije wigana n'abantu bakajya bakwima noti cyangwa se bakakubanira nabi ariko uyu muryango twiganye neza twabanye neza ndi kuvuga abatware bacu ababaje hagararira abandi baze twifatanye n'uyu muryango tubaha impano twabageneye Imana ishimwe cyane haleluya turanezerewe kuko ibi birori Imana yateguye kuko uyu muryango Imana yubawe ntabwo dufite amagambo menshi yo kubivuga ariko Yesu yatsinze Satani haleluya kandi twagarutse natwe twaje mubonye ko baduhaye ikimenyetso cy'ubuhanuzi haleluya haleluya kandi twabyakiriye we are the next buri wese avuge ngo I'm the next haleluya haleluya batuzaniye iyo mpano nashimwe imana yacu ishimirwe ko ihindura amazina yego media yatubereye umubyeyi kweze twamwitaga mami muri nayoti tugenda tumusanga mu ishuri tumwifuriza ku graduatinga mbere yacu ninjye ukurikiraho nujuje imyaka itandatu umunsi umwe namamaga ndavuga ngo mami narose umbwira ko utwite aransubiza ngo dadi humura imana yacu iracyakora kandi yagiriye neza abandi twe ntabwo yatuvumye mwababyeyi mwe nimuzamure impundu kuko nanjye ndumva nanjye ubwanjye ndumva mbyaye imfura impano iri hano impano ni ya rudo nibayifungure akimbwira ko hari igitangaza Imana yakoze hari hashize ibyumweru bibiri mfushije mamubyara ndi mu mubabaro mwinshi ntashoboraga kubwira umuntu uwo ari we wese wanatumye nza nk'aho nigunze igihe kirekire ariko nabwiye Imana ngo ndagushimiye ko nubwo mama agiye nuzuye umubabaro ariko uyu mwaka umpaye inkuru y'ihumure nzabwira n'abandi yuko utabara kandi utajya utererana abakwizeye hari abagenzi bacu bandi badahari ariko aba babyeyi bose turi kumwe aha n'abatware babo dusangiye isengesho tukigana mu ishuri turavuze ngo ikaze Hirwa Aldo nishimwe ku Mana yacu ariko kandi akaba umugisha w'umuryango mugari si umugisha wa Noheli na Media gusa ni umugisha w'umuryango mugari kandi n'ikindi gihe kizaza ubwo tuzajya twibuka uyu munsi
tuzajya dushimira Imana yacu yuko isezeranije isohoza abayiringe ntibazakurwa n'isoni muduhere Imana yacu amashyi menshi n'impundu murakoze reka nsabe abaririmbyi bigira inyuma nsabe abashumba turi kumwe ahangaha aba bakiri mu ishuri tugiye kubasengera Imana abantu mwabaye kure nimwamenye amakuru uru n'urumuri ariko ruriho n'urufunguzo n'ubuhanuzi bukomeye mwabonye ko kugira ngo uru rumuri rwake byagoranye ariko biza kwemera byabanje kugorana cyane ariko biza kwemera n'ikimenyetso rero cy'uko bizemera hari abamazemo imyaka 18 muri iri shuri hari abamazemo 5 mwabyumvishije uyu muryango wa Noheli wari umazemo imyaka 13 harimo n'umazemo imyaka 27 na 23 19 17 bamaze iyo myaka mu ishuri kandi uko mubizi iyo baze ishuri imyaka rimara ntago ingana uko nguko ariko babwire ko na Sara yabyaye nyuma y'imyaka myinshi kuko Imana yari yaravuze ijambo kandi kaba ari Imana ishobora byose umuryango wa Noheli warayitubwiye ko muganga docteur yababwiye ko bidashoboka arababwira ngo nimutahe ntibishoboka nta rubyaro ibintu bidashoboka Imana ibihindura ibishoboka haleluya ibintu bidashoboka havamo ibishoboka mu izina rya Yesu kuri ino Noheli muri iki giterane muri ino teraniro Imana ni ibireme nona nimupfukame mupfukama ahangaha sabe abashumba namwe mwese muhaguruke tubwire Imana ibireme nonaha inyuranye ibishye uru rumuri nk'ubuhanuzi n'urufunguzo uru rufunguzo rufungure uru rumuri reka rwake urufunguzo rufungure Pastor John ari he yahari hakurya mbasabe mwese muhaguruke dusengere umuryango tugiye kurambikaho ibiganza twavuze ngo ibidashoboka ibidashoboka kuba bivuze Imana irabishoboye ibyo docteur yavuze reka tubwire docteur Yesu aze ahindura ibyo docteur w'abantu yavuze kandi Imana ibireme nonaha umwaka utaha tuzatangira kwakira amashimwe Data mwiza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti izina rikomeye izina twahawe tugomba gukirizwamo izina ririmo ibisubizo by'ibintu byose Jehova yire Uwiteka Imana imara ibibazo Imana imara ibibazo bikarangira mu izina rya Yesu Kristo tukumurikiye aba babyeyi mu izina rya Yesu Kristo bamaze igihe kirekire muri iri shuri uko washubije media abari ko nabo basubiza mu gihe nk'iki bazabe duteranye tuvuga amashimwe y'ibyo wakoze uri Imana inyuranye amaboko uri Imana nyiri ibihe uri Imana ishobora byose uri Imana ifata ibidashoboka ukabihindura ibishoboka Mana kugirira neza ureba amaso y'imbabazi iyi miryango mu izina rya Yesu Kristo bakeneye gukikira no guheka bakeneye urubyaro turabasengeye ureme imbuto mu nda zabo turabigushimiye Mana uko waremye imbuto mu nda ya Hana uko waremye imbuto mu nda ya Sara uko waremye imbuto mu nda ya Rebeka mu izina rya Yesu Kristo aba bana bawe Mana ubaremere abana mu nda mu izina rya Yesu Kristo tuzagushima tukuvugiriza impundu nk'uko bigenze n'uyu munsi mu izina rya Yesu
Amen. Hallelujah.
Oh, I'm
Tá saudável.
by'imbaraga yakoze ninde wabirondora ninde wabivuga uko bingana kwari byinshi cyane haleluya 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 nubwo twese twakwandika inyanja zakama wino yaba nkeya ijuru ribaye impapuro ntabwo byakwirwaho Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen!
Tamushima, izina de itera. Tamushima, izina de itera. Tamushima, umwami wanyu yahoye imbaraga, kuko izina rye n'ukuri ninjira. Tamushima, Tamushima, izina de itera. Niwe mahoro yanjye, niwe tushima yanjye, n'intwari yanjye, n'ukuri Tamushima. Tamushima, Tamushima. Tu tiene mano, ajá.
Thank you.